semana wahagaritse ntabwo uri gukora akamana bya wagaritse ku filime mama na kareke bya na filime birahagije wowe reka nibyinira umuziki ahiye Ibi ni ibiki? Tango mususu na se uzana biloko mususu. Ngana ibi bino. Izi zose na gari bolo ma.
Okay. Singine. Aya amafaranga narakubwiye ngo ndaguha. Mani twavuganye 60,000 mereza ni asereba. Ubu ngo bitwiteje nkaba bajama. Ariko kuri 60,000 nako bizanye byose. None se ndayaguha yose kugira ngo nyishyure cyangwa ngo ngende mutayishyura mbisubizo cyangwa. Amafaranga ndayafite. Ngiye so banje muza amafaranga. Nyine mereza. Naho muza amafaranga yo kugura. Tugende mu. Sasa gushira hano tubane tumukane amafaranga nyaguye. Njya ni ibintu. None se umenye ko ntanye ngomba kujya gucuruza. Nyine bisoze mani tubisoze tuve mu nzira mani. Atika pression boni boyko. Tika pesa nga pression ya boye. Nana mbongo na ngana pesa yo. Mani washoje gahunda tukabisoze cyangwa kambira nkigurukira mani. Oye tugende nkwa amafaranga kuki uma ariko ntago nyaguha yose nuzana ibintu byose ndahita nkwa amafaranga se mani. Izo ndi muri kwivugisha ubwo ranyishyura amafaranga yanjye mani. Italio tugende mani. Soke bite bwo na nga mama. Tugende mani baba rawe. N'ubu ntago murabona inzu mushima api byagenze gute se nuko urapfa pore sana kabisa nakunda eh ihangane mana ubwo reka tuzasubira ikindi gihe Zakomeza mbarindagize paka